Undati Young Grace ndamukunda ariko mumbarize uti ni kuki abahanzikazi b'abanyarwanda bakunda kwiyambika biri sexy cyangwa imyenda bita ko ibambi kubusa kuki ubona bose babyambara atubwire impamvu muri make ntago twavuga donc nibyo niyo myambaro igezweho biterwa naho yambaye hari igihe n'ukuri mu by'ukuri ku giti cyanjye biba ari ngombwa ko wambara mu buryo buri sexy kuko umukobwa nugaragaye neza kandi ntago ushobora kugaragaye neza yambaye imyenda we yita ko aba ari nko kwiyambika ubusa hari ubusa no kuba waba sexy sinzi icyo nasobanura kuba sexy umukobwa wese ngiye ku giti cyanyuma numva yaba sexy nk'uko umuhungu wese mba numva agaragara neza n'ibijyanye n'imyambarire kwambara neza ni byiza